kwita ku burenganzira bw'abana bafite ubumuga ni bimwe mu bigaragaza ko biraje ishinga Leta y'u Rwanda. Igihugu kigaragaza ko hatejwe imbere uburezi budaheza, ariko ngo hari ababyeyi bagifite imyumvire itari yo ku mwana wavukanye ubumuga. Uyu mwana w'umukobwa witwa Nyampinga Marigo Leta afite ubumuga bw'ingingo. Namusanze mu rwunge rw'amashuri rwa Burema Imageragere muri Nyarugenge, aratwiganira uko ababyeyi bafata umwana ufite ubumuga. Tutaraza ku ishuri nago tukiri mu rugo nago badufataga neza, twanyura no kubana tukabona ni ikintu gisebeje, tukuma nago twakwisanzura mu bandi. Nkanjye nataraza ku ishuri mu rugo barambwiraga ngo ngiye guma mu rugo, ninkazajya ngira ahantu njya, ngiye guma mu rugo nyine nta kintu n'ahantu bantuma. Ako aho nziye ku ishuri bakajya baza ku ishuri bakajya mu kanama bakabahugura bakajya bigeze banyohereza ku ishuri, nanjye nkajya mera nk'abandi. Nyamara nubwo ababyeyi baheza abana babo kubera ubumuga, iyo bahawe amahirwe bakagera ku ishuri ngo baratsinda nk'abandi, ndetse na bagenzi babo bagerageza gusabana. Abayisenga Petero Nire nawe yiga muri iki kigo, aratubwira uko abana na bagenzi babo bafite ubumuga bunyuranye. Kutibona bonyine bakaza tugakinana, bega nyine tukisanzurana, bakumva yuko nabo ari nk'abantu nk'abandi, bakumva nta kibazo bafite. Buri mwaka mu kwezi kwa gatatu isi yizihiza umunsi uzwi nka Ring the Bell, ni ukuvuga kurangurura ijwi cyangwa se vuza inzogera, ugamije kwibutsa uburenganzira bw'abafite ubumuga. Habimana Daniel, umukozi ushinzwe kongera ubushobozi muri NIDOR, avuga ko nta mwana ukwiye guhezwa. Usanga hari intambwe iri guterwa, ariko haracyari n'urugendo rurerure, kuko hari ababyeyi batarabyumva, hari inzego zitarabyakira, hari amashuri, hari impande zose, ari mu rwego rwa transporo. Iki kibazo cyo kuba nta mwana ukwiye kuba atajya ku ishuri kubera ubumuga ngo gishobora gukomwa mu nkokora n'aho amashuri aba ari kure. Madame Gikwerere Hope ni umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwa Burema. Ahagaragara abana batari bake biga bafite ubumuga, ngo hari n'aho usanga ari kure kugera ku ishuri bikagorana. Babigoye, niyo mpamvu tujya dukora igikorwa cyo gusakuza kugira ngo babana nabo baze. Rero ugasanga mu by'ukuri hari izo ngendo, hari ko bamwe bafite ubukene bw'imiryango bukabije, ugasanga umubyeyi kandi ari nk'umwana tubushobora guha ibikoresho, tukamuha inifomu, tukamuha amakayi, tukamwemera akigira ubuntu pe, ariko ugasanga yenda ni umwana ukeneye pampegisi za buri munsi. Murabizi iby'abana nyine afite ubumuga, ugasanga umubyeyi ntagashoboye kujya kura pampegisi z'umwana buri gihe. Nubwo bwose imiryango yita ku burenganzira bw'abafite ubumuga ihora igaragaza ko bakeneye kwitabwaho, ubu ngo haracyari ikibazo cyo kutamenya neza umubare nyakuri wabo, kuko hari imiryango igihisha babuvukanye. Nitwa Alphonse Twahirwa, France TV, i Kigali.